Aza hano kuri Venke Empire, niba uri umukunzi wa filime yacu Ibanga, murabizi ko filime yacu Ibanga ikomeje kuba yaba ihurizo rikomeye cyane, mu gihe aho umukecuru witwa Tereza akomeje kuba yatsakambira Kiramani ku rwego rwo hejuru ngo abe yamutega amatwi, abe yamwumva, yumve amagambo ashaka kuba yamubwira ko ari we wamwibarutse, bariya babana nabe atari ababyeyi be. Ariko Kiramani dukomeza kubona ko akomeje kuba yamubera ibamba, kuko ntaba ashaka kuba yumva amagambo ava muri Tereza, kuko azi neza ko ibikorwa byose Tereza aba avuga umunsi ku munsi, amagambo yose abamubwira umunsi ku munsi, aba ari kwibeshya. Ese utekereza ko umunsi Kiramani noneho yabonye ko Tereza ari serious mu magambo yose ari kumubwira umunsi ku munsi, mu gihe Kiramani yamaze kuba abona ko Tereza amagambo yose ari kumubwira, ijambo ryonyine akomeza kuba yavuga ari uko ari umwana we, ari we wamwibarutse, utekereza ko we namara kubona ko bino bintu biri serious, ahubwo atari ugukina, azabifata ute? Ese kubona noneho ibintu bya Niyori ndetse na Nyambo bikomeje kuba nabo byaba ikibazo gikomeye cyane, utekereza ko umuntu witwa Yves ndetse na Dete gukomeza kuba bagenda kuri Niyori ndetse na Nyambo, ubona bizagarukira hehe? Guys, nkwaye ikaze. Niba bwo bwa mbere waba wisanze hano, turagusaba kugira ngo ube wadutera inkunga kuba wakanda kuri buto ya subscribe, kugira ngo tujyane ibiganiro byose tugutegura umunsi ku munsi kuri filime yacu Ibanga. Icyo tugusaba ni ukuba watanga ibitekerezo, ukatubwira: ese wowe urabona Tereza azasubizwa? Kuba Tereza akomeje kuba yatakamba agasaba Imana kuba yavugira mu muhungu we, akaba yamwumva, akamutega amatwi, kumva ko ibintu byaba ari kuvuga umunsi ku munsi aba ari ibintu bya nyabyo, utekereza ko amasengesho ye azasubizwa? Ese Tereza mu gihe cyose akomeje kuba yatakamba ntiyumvwe, utekereza ko wazakora iki? Tereza ubu ngubu tuvugana akomeje kuba yarira ayo kwarika. Tereza akomeje kuba yahura n'ibizazane bikomeye cyane, kubera ko Kiramani kuba yamutega amatwi ngo abe yumva ibiri kumuvamo byakomeje kuba byagorana. Ese wowe utekereza ko Tereza kugira ngo azatobore, abwize ukuri abantu bose, ubona azabikora ute? Tereza gukomeza abibwira Kiramani wenyine, ko tubona bikomeza kuba byagorana, ahubwo Kiramani amuca amazi cyane, ntamwumve, agira ahubwo ngo ni umusazi, ubona kugira ngo Kiramani azamwumve, yumve ko Tereza amagambo yose aba amuvamo, ibikorwa byose aba akora umunsi ku munsi, aba ari kubikoreshwa n'urukundo amufitiye kubera ko ari umwana we, utekereza ko Kiramani bizageraho akamwumva? Ese ubona ko bizakunda? Ese Yves na Dete ubona bazava kuri uyu muryango wa Niyo ndetse na Nyambo ryari? Turi kubona noneho ko batangiye kuba babatega ibirozi kubera ko babafitiye amashari. Ese ubona nubwo bafite amashari ya danger, nubwo bashaka kuba babagendaho ku rwego rwo hejuru, utekereza ko Imana basenga izabemerera kuba baneshwa n'urwango bafitiwe na Yves ndetse na Dete? Ese ubona n'urugo rwa Niyori ndetse na Nyambo, ubona bizagendutse kugira ngo babeho bishimye, mu gihe Dete ndetse na Yves bakomeje kuba babagendaho cyane, bumva ko batandukana isaha ku isaha? Ese wowe urabyumva ute? Wowe urabona ibi bikorwa byose Niyori ndetse na Nyambo bazabisimbuka? Ese wowe urabona Nyambo na Niyori bazabaho neza mu gihe Dete na Yves bakomeje kuba babagendaho? Guys, wowe niba ukurikirana filime yacu Ibanga umunsi ku munsi, ukaba wageze hano kuri Venke Empire, ntube wahava utabanje wareba niba wakanze kuri buto ya subscribe n'utariko, niba wikandaho kugira tujyane ibiganiro byose ya filime yacu Ibanga. Rero n'abatindi kojye duhure kuri episode kujya filime yacu Ibanga. Ndabakunda cyane, marano n'agaciro hano kuri Venke Empire.